Turi mu rugo rero ahatuye Salome Nyirarukundo umwe mu banyarwanda akazi baherutse kwegukana umudari wa zahabu mu isiganwa mpuzamahanga ryitiriwe amahoro Kigali International Peace Marathon. Iryo ni ryo riheruka ari n'ayandi menshi yagiye yitwaramo neza yaba ku ruhando rwo mu gihugu ndetse no ku ruhando mpuzamahanga. Aracyafite imyaka 20 gusa, ni byinshi cyane mu gace kahariwe ibyamamare mu kiganiro cyacu cy'imikino Half Time Show. Abakunzi b'ikiganiro n'abakunzi ba Salome Nyirizina bashobora kuba bafitiye amatsiko ku buzima bwiwe ubwo kuva atarabasha no kurota ko azaba umuatlete ukomeye kugeza uyu munsi, kugeza aho afite imyaka 20, afite kandi n'inzozi ndetse n'intumbero nyinshi zo kurushaho gukomeza kwesha ishema igihugu ndetse nawe akiyesha ishema. Salome, nashimye ubushyitsi. Murakoze. Hano ni Kanombe, niho utuye kuva na kera? Yego, niho tubanye. Hanyuma watangiye gutura hano byari? Natangiye kwa anahatuye kubera impamvu z'umwuga akazi nkora ka atletisme. Anahabaye muri 2013 guhera 2013 kugeza isaha mba mu gace ka Kanombe ari naho nkorera antrenema. Tubwireho gato ku rugendo rwawe rwo kuva utangiye kuba umuatlete, n'igihe watangiriye kwiyumvamo ko ushobora kuba umuatlete ukomeye wagezeho. 2012 ndabyibuka nakinaga football nkinira akarere ka Rubavu. Ndibuka icyo gihe muri primaire numvaga ko nkunda football cyane kurenza ibindi byose. Nubwo niyumvishaga ko atletisme ibaho, gusa nagiye kwibona nyisangamo nakinaga kuri nefu n'icumi cyangwa se kuri onze. Niho nakinaga. Ndibuka icyo gihe twe twagiye gukina Rubavu twahuye n'akarere ka Huye turi muri ligue. Ndibuka icyo gihe baradutsinze bahita barandukirita. Ariko icyo gihe muri 2012 baravuga ngo baza ku kibuga, baravuga ngo abantu biyameniya bakaba bashobora kwirukanka ntibaze bakore teste bazajye kwitabira irushanwa i Kigali. Icyo gihe ndibuka bari bari kwizihiza isabukuru y'imyaka 25 ya FPR. Icyo gihe nahise nkuramo Godio ndagenda na jezi nari nambaye, nkuramo ndagenda nirukanka n'ibirenge mpageze mbu wa mbere. Nyuma yaho nyine bahise baza gukina Kigali finale. Yego. Nahise nza Kigali ndangije mbu wa kabiri. Icyo gihe nakurikiye Nyirabarame. Nyuma nongera nsubira Gisenyi Isilamu Murinda ahita abona ko nshoboye, arambwira nti se football wayiretse? Ndamubwira nti wapi, ntabwo nabireka. Ibingibi nabikoraga nkaho nishimishaga ariko ntabwo nabikora. Arakomeza aranganiriza nanjye ndagera aho ndabyumva. Bari kurwanya ruswa nanone muri 2013. Icyo gihe turi kwibuka imyaka 25 hari mu kwa 12 mu kwa mbere. Noneho naho barongera batumaho abakinnyi bari gushakisha impano, bari kureba ko twakwigaragaza. Nanone ndagaruka nkurikira. Icyo gihe nabaye wa gatatu. Nanone nkurikiye Nyirabarame yabaye wa mbere, Mukasa Kenda wa kabiri, Claudette nanjye mba wa gatatu. Icyo gihe aperesi ndokita baravuga ni se uyu mwana ko atakoraga antrenema tumufashije burasagira icyo yabyaraho umusaruro. Guhera icyo gihe atletisme sinayiyumvishaga, no muri primaire natangiye nkina football. Atletisme ntabwo nayikundaga, ariko nyuma naje kubona ko ari umwuga mwiza cyane kandi na n'ubu wongejeje ku rwego rwiza rushimishije kandi ndakomeje. Waje gusanga aribwo buzima mu magambo make wigeze uvuga Rubavu, Rubavu ni uvuka? Oya, mvuka mu karere ka Rutsiro, gusa nuko biteganye ahantu umupaka waho uri utandukanya akarere ka Rutsiro naho ngaho Rubavu turegeranye. Niyo mpamvu rero kujya kwitabira imikino muri Rubavu biba byoroshye, kandi ni nako karere cyane kaba gasa karimo na movement zo gukina zo gushaka impano football, atletisme, ibintu byose. Utundi turere ntago babyitabira cyane nka Rubavu. Primaire nayize Rutsiro, secondaire mu wa mbere no mu wa kabiri mpiga Rubavu. Guhera icyo gihe nyine nahise nzamuka nza kwiga inaha i Kigali. Ubwo rero kugeza ubu meze neza. Nigaga ku kigo bita college. Hanyuma Salome, muri iyo myaka ntabwo iraba myinshi cyane umaze muri atletisme, n'ugutanatekereza kuzaba umuatlete ku rwego nk'urunguru ugeze uyu munsi,
nibebye ibihe wumva utazibagirwa byiza wagize yaba muri competition mpuzamahanga yaba nizo mu gihugu ibihe byiza nagize no kugenda nkatwara irushanwa ibihe byiza nakwibuka neza numvishe nitabire competition nkumva ndabikunze no munsi najyaga Jeux Olympiques umwakushize numvaga ari inzuzi ntanabyumva ko nahagera ariko nyuma na nyuma nagiye kwisanga yo nkoresheje ingufu zikomeye ikindi cya kabiri ni igihe najyaga muri Maroc nkazana umudari wa mbere kuri half marathon aya niyo ma competition yanshimishije ikindi kintu cyambabaje nuko nari mpereye mbere na mbere Peace Marathon yo irabirenze byose kuko yari yo mu Rwanda kandi byari bimaze imyaka myinshi nta wundi munyarwanda yitwara urumva kuri njye byabaye surprise icyambabaje ni muri 2015 ubwo bajyaga kwitabira championnat d'Afrique yabereye muri Congo icyo gihe nakoze ibihe ariko sinzi inyuma na nyuma ikintu cyabaye sinayitabira kandi nari mfite ibihe sinzi erere yabayemo iyo icyo gihe narababaye mfata umwanzuro wo gukora cyane nago naciwe intege nuko ntagiyeyo narababaye oya naravuze ni ngomba gukomeza ahubwo noneho njye nkora ibihe mbere yuko bavuga ngo mbishake nyuma njyewe noneho bajye bavuga ngo uriya niwe tugomba kwitwara icyo gihe rero narakoze cyane ndakora wa mugani ishyaka niyo rya mbere iyo ugize ishyaka bujye nta kintu kidashoboka icyo gihe nago nacitse intege byarakomeje nyuma yaho ngaho nibwo nahise njya Jeux Olympiques tubwire kuva cyagiye wavuye muri Rubavu bakirimo barakwingingira kuva muri football ujya muri athletisme kugeza ubwo rapel ikuzanye mu Kigali kugira ngo ujye witoza muri ekipe unayikuriremo ni ryari none watangiye kwiyumvamo ko ushobora kuzaba mu athlete ukomeye w'ejo hazaza umwathlete numvise ko ntashobora kubivamo none uko byagenda kose muri 2014 kuko ndibuka nibwo natangiye gusohokera national muri 2013 n'ubundi icyo gihe naraje mpita nsohoka mu batarengeje imyaka 17 ni muri Nigeria icyo gihe ariko n'ubundi sinari ndabyumva neza ariko 2014 muri 2015 niho numvise ko none nta muntu ashobora kunsubiza inyuma kereka habaye izindi mbogamizi ateretse miravuna ariko kubera ko ubu ngubu bimaze kugera hingeza kandi nshaka no gukora amateka ntabwo nshobora kubivamo none ubu ngubu naje nkomeje ni nk'aya mateka wumva utarakora ushaka gukora mu gihe kiri imbere ubu ngubu nifuzaga ikintu cyanzaga mu nzozi ni ugutwara Peace Marathon burya iyo umuntu afite igi cyangwa ikindi kintu runaka afite ibintu bibiri ubanza kuvuga ngo igitoya aba ari cyo ugeraho mbere ukavugane niba nshaka gufata igi ejo nzafata niba ari rimwe mfashe ejo nzafata abiri rero numvaga ko kuri njyewe ndashobora gutwara Peace Marathon nibyo niyumvagamo nkavuga ni basi imana izamfashe Peace Marathon nyitware ubwo byabaye none ndashaka gutwara Jeux Olympiques yes championnat du monde championnat d'Afrique Diamond League izo competition zikomeye ntawubonye muri championnat du monde nabona muri Jeux Afrique cyangwa Jeux Olympique izo nizo nzozi mfite mu buzima bwanjye nshobora kumva ko nzanye umudari nkabona idarapo ry'igihugu rirazamutse barimo bararimba indirimbo y'igihugu byazanezeza cyane kandi ndakeka ko nzakora cyane kurenza ubu ngubu ni impamvu navuga ko nzabigeraho nabonye iyi kampani ya Global Sport ikorera muri Kenya ni naho nari maze amezi abiri nitoreza urumva rero support zose ndazifite abayobozi bazajya bamfasha ibyo rero biramfasha ko kunyereka ko ejo hazaza nshobora kuzazana iyo midari yose ukomeje ku kintu cya Global Sport uyu munsi na kimwe mu byagufashije gukomeza gukora cyane umugani wawe ndashaka kumenya Global Sport ryari yatangiye gukubenguka ryari ibyaje ibi bya Global Sport byo kujya muri Kenya kuhitoreza ubundi biteye gute
abajya kumitama nk'umukinnyi ne bashobora gufasha bagasupportinga bakabona ko hari ikintu namara cyangwa natangaho umusaruro. Na munsi nagiye championnat d'Afrique 2016 cyo gihe nandimo gushaka minime kujya Jeux Olympiques. Nahise nyibona nahise ni qualifier nkuna nakoze ibihe byiza cyane cyane ni ndibuka ko nakoze 31 mu birometero 10 bikurikiyeho njya Jeux Olympiques aho ngaho nago baje kuri tele ariko baba bari bikurikirana online bararebye rero baravuga nibura mukinyi baranshaka kuko nta communication njye bari bafite ariko bafashe barasacinga kuri website basaba federasiyo baravuga ni uyu mwana turamushaka ni gute mwadufashe tukamubona bigeze nyuma barasaba ati turamushaka muri kampu nkoreramo ibamo nkorana n'umushampiyo ufite record ku isi yo muri marato yatwaye na Jeux Olympiques iyo buriya mwaka muri marato mbana n'abakinnyi benshi Kamwororo Eliud Kipchoge n'abakinnyi benshi mbana n'abakobwa bandusha ingufu ikize rero kirahari ko nshobora kuzazana umudari kuko iyo ukora n'abantu bakurusha biba byiza cyane biba support ikomeye ku buryo n'umusaruro ngenda nkubona nkavuga ni ipisi marathon ubwo nyitwayemo neza ndategura na championnat du monde mfite qualification yo kujya mu Bwongereza muri championnat y'isi mu kwa munani ejo bundi naho nzaya gukina kuri tariki ebyiri z'ukwa gatandatu ikibuga nibo bakinshakiye nyine nibo baorganizateri banjye nibo bamfasha buri kimwe cyose nibo bakimenya ubu ngubu ndashobora kugenda nkajya aho ngaho mu Buholandi nkakina nkavayo nkajya muri Netherlands ahantu henshi hatandukanye kugira ngo nkore cyane ndebe ko na kwikarifiye hariya muri championnat du monde kuko ni irushanwa rikomeye riri ku rwego mpuzamahanga rikomeye ndashaka kuzitwaramo neza rero ni mu rwego rwo kugira ngo bantegure niyo support ubu ngubu mfite kandi biragenda neza. Tugiye dukomozaho gatoya watangiye atletisme ubona ko atari umwuga ko atari uyu munsi abantu badukurikiye hano kuri Royal TV muri Half Time Show by'umwihariko ni nk'iyo message cyangwa se ubutumwa ushobora guha umwana ukiri muto nkawe ukiri iyo za Rutsiro za Rubavu n'ahandi hose mu Rwanda wifuza kuba nka Salome wifuza gukora ayo mateka wenda akazaza akanayakora mbere yawe ariko utarumva ko atletisme nayo ishobora kuba umwuga ishobora kuba siporo yatunga umuntu n'ubuhe butumwa wamuha. Icya mbere ubutumwa natanga ku bantu banyumva cyangwa ku bantu bambona cyangwa abakunzi banjye ni ukwikuramo ikintu cy'ubunebwe cyangwa se ukiyumvamo ko hari ikintu muri wowe kikurimo. Burya iyo ufite intego cyangwa se nk'icyo gihe nari nkiritangira nahuye n'ububabare imyitozo ikanya nkavuga ni mbivuyemo iyo nza kuba ntari umuntu wihangana cyangwa numva inama ntago kugeza ubu ngubu nakabaye ndi kuri urwego rero ikintu nasaba cyangwa nashishikariza abandi bantu harimo benshi duhita hari turi muri antenema turi mu myitozo bavuga nibarana abasazi kandi mu by'ukuri ntiyibaza impamvu nabyutse saa 11 za mu gitondo nk'undi wese uba ugiye mu kazi ka leta ntabwo yibaza impamvu nabyutse impamvu mba nabyutse ni ishyaka no gukora kugira ngo ejo hazaza hanjye habe heza rero muri siporo ni nziza ituma ugera ahantu kure ituma umenyana n'abantu kandi ituma mbega inakugira umukire iyo uri umuhanga ndakeka aho nahereye nyikora ntago biratandukanye nuko nari meze mbere rize mu gukoze yasunyibutsa ibuye naho nari ngiye nacyo kibazo nari ngiye guhita nkurikizaho apari ibyo twavugaga kwirinda kugira ubunebwe gukunda umurimo kugira ishyaka n'umurava ni ubutumwa bwiza bubahaye siporo atletisme nayo ishobora kuba siporo nk'iyindi yatunga umuntu ariko wowe kuva wayinjiramo kugeza uyu munsi yaguhinduye iki mu mufuka ikintu yampindiyeho yangize umusirimu kandi famiye yanjye barumuna banjye ndabahira amashuri muri bangaye mu rugo turi batanu njye ndi wa mbere niwe wa mbere mu rugo yego ko ari we kuki ko numvaga ariwe muto ahubwo mu rugo oya mama aracyari mutoya rero ikintu yanjye murabaye bakuri inyuma bose urabarihira yes na mama kamfasha ariko nyine ndakeka amafaranga ngura muri siporo cyangwa muri atletisme nubwo ari makeya atari menshi ariko ntari icyo amfasha
kuruta mbere uko narimbaho cyangwa uko narimeze ndagenda nagira hari nkakora nubwo bari make yariko agerageza kumfasha kuko ibikorwa mfite cyangwa ibyo nteganya gukora n'imishinga yanjye ndazi neza ko itari hasi cyane mu rwego rwo gushimangira icyo kintu no kugira ngo umuntu wese susugura gatretisme babandi batubwiraga mutambuka ku muhanda bavuga ngo umuntu abasaza ubundi kera abantu birukankaga bavuga ko ari abantu ari abasaza ariko uyu munsi urirukanka umaze imyaka ingahe birukanka bikubeshejeho nkuko bitubwira mu mibare wenda singiye gukumenesha amabanga udashaka kumena uyu munsi ariko bitubwira mu mibare kugira ngo bibe urugero rwiza no ku bandi bose bari kutwumva bari kudukurikira Salome ni iki amaze kuvana muri mukino wa atletisme mpereye wenda nko kuri competition nagiyemo muri Maroc ni imwe ngiye kuvuga ntangeho urugero indi myaka yose baraza kubara bumva icyo nagezeho nk'ubu muri Maroc nagiye gukina bama ibihumbi bine by'idolari ejo bundi twara umudari wa zahabu muri Maroc hano muri Peace Marathon bama miliyoni mu ma competition abiri urumva rero guhera demiri 13 hari ikintu mfite igikomeye ntiriwe mbivuga byose ngo mbirondore mfite ibintu bitari byinshi ariko ndateganya cyangwa indi myaka izaza nkomeje gukora ntazaba umukire uri hejuru tuvuye kuri ya competition muri Maroc niyo uvuze utanze urugero wabonye ibintu bine by'idolari mbere ukinatangira atletisme yaba ari igikoroti cya 50 yaba igikoroti cy'icumi yaba icya 20 tubwire nahe amafaranga menshi wafashe bwa mbere ugitangira gukina atletisme ukumva ubuze n'ukuntu ubuze kubibwira inshuti zawe cyangwa se mama wawe icyo gihe ndibuka nkitangira atletisme naje i Kigali nabaye wa kabiri bampaye ibihumbi 80 numvise ari akayabo kanka ari nka miliyoni numvise kabisa bindenze nageze mu rugo ndataha mama yirirwaga ntuka kambwira umva ugiye he kuki utaha nijoro kuki utaha amajoro none uwo munsi naratashye avuga ati mama none uyu munsi ntabwo uri bunuke bana ntabwo uri bumbwire nawe kuko mfite impamvu nise kubera iki ndamubwira nti noneho nzanye amafaranga se urambaza icyo urantuka noneho reba ibyo mba nagiyemo ntikinatahanye ayo mafaranga yaranshimishije cyane numva birandenze mama nahise muherezaho ahita anshimira avuga ati wakoze cyane ujye ntabwo nzongera kukubwira nabi ubuho rero asigaye ambwira ati mwana wanjye kuraje yanyumvishe kuri radiyo aravuga ati burya bya bintu nubwo nakubwiraga nabi wageze witwara neza ni byiza cyane ni inspiration ni isomo ubaha urundi rubyiruko yaba abakiri mu cyaro abare n'ahandi ariho hose bari bashaka kuba nkawe Salome uyu munsi Salome umaze ku gira contact nyinshi hari irushanwa ngomba kujyamo ry'isi mu Bwongereza hari irindi wambwiraga mu minsi yashize mu Hollandi izi contact zose zirimo urazivana he ni Global Sport irimo irabitera ni iki kindi ni contact iva kuri wowe uko wakoze umwaterete kugira ngo twe dukora kuri jendividuwe buri wese akora ku giti cyiwe ibyo byose biva kuri performance ngera uko nyenda nitabira ama competition manager yaravuze ati banshyiriraho budget baravuga nti ama competition tuyashizeho gukyana gukya ntabwo ari ama competition y'amafaranga ni ama competition ari kuntegura gusa kugira ngo nzitegure neza ntegura na Tokyo 2020 niyo target niyo objective dufite ngo iyo championnat du monde iri hano hafi sinavuga ngo nahita nzana umudari kuko bisaba gutegurwa igihe kinini ariko indi myaka iri a Tokyo Olympique nzayitabira ndakeka hari ikintu nzaba amaze kubyara vuba kugeza icyo gihe nimba nkifite support kuko dufitanye kontara y'umwaka umwe ego no mu Buholandi nyine ni company ntabwo ari manager umwe ni company y'aba manager bishyize hamwe ariko hari umuntu unkurikirana kubera ko bari benshi ari unkurikirana noneho akavuga iyo babonye ushoboye cyangwa se hari umusaruro bakongeza indi kontara bitewe n'uko mugenda mukorana bakongeza kontara bitewe n'uko babona nk'ubu ngiye nibwo nari nyitangira nibwo bari bakimbona bansinyishije kontara y'umwaka umwe kugira ngo barebe aho ngeza kandi n'ubundi no muri Amerika hari college kaminuza iriyo naho bari bashatse kuntwara
ariko bihurira nuko nari nafashwe n'uwo mu manageri naho bitagenze neza cyangwa ngo hariya muri Kenya dukomezanye ndashobora gukomezanya nabo ngabo muri Amerika ni ibintu rero biba ari byiza iyo umuntu agenda yitabira nk'ayo makompetisiyo baba mubona ahantu hose rero ndakeka ko bigiye kugendana urakoze cyane Salo natangiye kuvuga ndashimye ubushyitsi ariko ahari unukuza naho ubutaha wakoze cyane kutwakira hano mu rugo halftime nka Royal TV mwamwumvishe rero Salome Nyirarukundo umwe mu banyarwanda bazamutse mwanyemera nkanakoresha rya jambo ngo yaravubutse kuko nta myaka myinshi cyane ishize yatangiye no mukino wa athletism ariko amaze kugera kuri byinshi ndetse amaze no kugeza igihugu kuri byinshi mwumvishe imigabo n'imigambi n'imishinga iyo afite ejo hazaza kuri abandi bose basuzuguraga uyu mwuga basuzuguraga sport basuzuguraga athletism by'umwihariko ko itatunga umuntu Salome Nyirarukundo n'urugero rwiza rwo kubereka ko mwibeshya cyane ye niwe wari icyamamare cyo muri sport hano kuri Royal TV nkuko mumaze kuyimenyera buri cyumweru dusura icyamamare muri sport ntaramamara cyane ku rwego ruri hejuru ariko niyo nzira arimo araganamo mwakoze cyane namwe komeza gukurikirana iki kiganiro